Yesashimwe cyane bene data. Imana yacu yabw'icyubahiro iduhaye nanone umwanya mwiza ukongera kuyivugira. Reka dusenge Imana. Umwami wacu Yesu, ibihe byose bigengwa nawe. Reka n'iki gihe tugiyemo, uyu mwanya tugezemo kuvuga ijambo ryawe ubugenge, kandi iri jambo data urirekeze aho rizagera hose, rizagira impact positif ku buzima bwacu, impact ku mibereho yacu, impact kuri environnement yacu data. Turabikweguriye byose mu izina ryawe rya Yesu, amen. Reka tugane ijambo ry'Imana rito hano muri Zaburi 31 murongo 25. Reka dusome ijambo ry'Imana. Mwabategereza Uwiteka mwese mwe, nimukomere, imitima yanyu ihumbure. Yesu ashimwe cyane. Iri jambo ririmo encouragement divin, gukomezwa n'Imana. Iri jambo ririmo ibyiringiro mu Mana. Iri jambo ririmo gukomera kw'Imana. Ibintu bitatu: ririmo gukomezwa n'Imana, ririmo kugira ibyiringiro mu Mana, ririmo gukomera kw'Imana yacu. Reka tuganire gatoya rero mu jambo rivuga ngo mwabategereza Uwiteka mwese mwe, nimukomere, imitima yanyu ihumbure. Yesu ashimwe cyane. Imaze kuba nka slogan, nk'imvugo, imbyino, igitero. Turi mu bihe bigoye, ariko byagorana bitagorana, ni ibihe bigoye bisa naho bifashe abantu bose, ariko muri abo bantu uburyo tubyakira biratandukanye. Hari abo Imana ibwira mu bihe tugezemo, hari n'abatabwirwa mu bihe tugezemo, baraho ngaho gusa tu. Ariko ijambo ry'Imana tubwira twebwe ngo mwabategereza Uwiteka mwese mwe. Mwebwe mutegereza Uwiteka Imana yanyu mwese mwe. Twebwe dutegereza Uwiteka Imana yacu. Icya mbere, dukomere. Icya kabiri, dufite imitima itagomba kuba nk'iy'abandi bose, ahubwo igomba guhumurizwa. Yesu ashimwe cyane. Reka nsimbukire gatoya muri Exode, mu gitabo cyo kuva 14. Ni inkuru tuzi cyane, igihe Mose yari kumwe n'ubwoko bwa Isiraheli abuvanye mu Giputa abujyanye. Yari kumwe n'Imana, ariko bari kumwe nayo basa n'abatayibonaga n'abatayumvaga, ariko Mose yari feeling, yarayumvaga ko ari kumwe nayo. Exode 14 verset 13. Mose asubiza abantu ati, mwitinya, mwihagararire gusa, murebe agakiza Uwiteka ari bubazanire uyu munsi, kuko Abanyegiputa mwabonye uyu munsi mutazongera kubabona ukundi. Uwiteka ari barwanirire, namwe mwicecekere. 15. Uwiteka abaza Mose ati, niki gitumye untakira? Bwira Abisiraheli bakomeze bagende, Bwana asifiwe. Igihe Mose ari kumwe n'Abisiraheli, ni koko babonye bava mu gihugu cy'Egiputa, babona Abanyegiputa babaha ibyabo, babasezerera, babona Abanyegiputa bapfusha bagira ibyabo, ariko bo bisanga nta kintu na kimwe cyabagezeho. Unyumve neza, bisanze nta kintu cyabagezeho. Bumva ijoro ryose Abanyegiputa baboroga, ariko barebye muri bene wabo nta kimwe babaye. Iryo jambo barashyira mu mutima, iwabo ntacyo babaye. Abanyegiputa baraboroze. Mu gitondo igihe cyo kugenda, Mose abwira Abisirayeli ngo nimugende mujye mu baturanyi babo, mubasabe, mubabwire, babahe iby'igiciro, babahe impamba, hanyuma mwitahane. Ibyo byose barabibonye. Baragenda bageze imbere y'inyanja itukura. Mose ngo nimwicare muri uke gatoya. Baricara. Muri bo gifite ibinyamuneza yuko Imana yababohoye abacyuye. Bageze ku nyanja itukura, baricara koko nk'uko Mose babwiye, ndimo kwihuta. Hanyuma barebye inyuma gatoya, babona ingabo za Farawo, babona amagare ya Farawo, babona
ibikoresho bya Farawo, babona speed vitesse bafite babasanganira, bumva n'urusaku basakuza banezerewe kubabona. Ibyo byose bitera Abisiraheli ubwoba. Nyamara iryo joro bari baraye bariye Passover yabo, bariye Pasika yabo, bahawe itegeko, babwiwe n'ijambo ngo dore ngo uku kwezi kuraba ukwezi kwa mbere mu mezi yose yabaye, mujye kujya mu bundi buzima mutegeze kubamo, kuko Imana yanyu igiye guhindura ubuzima bwabo. Ibyo byose barabyumva barabibona, ariko bageze imbere y'inyanja itukura, barebye inyuma gatoya, babonye amagare, babonye ibicumu biri hejuru, babonye urusaku rw'abanyagiputa, bibakura umutima nanone, bibagira icyo Imana babwiye. Bababaye desespere, baba batakaje icyizere, baba bacitse intege, babagize ubwoba, ahubwo bagira ndetse n'umutima mubiri ko nabyita. Babwiye Mose ngo Mose, ibintu atuzanyemo ni biki? Ibintu dukoreye ni biki? Iyo tureka tugapfiririye, nyamara ntabwo wapfuye, nyamara abandi barababoroga, nyamara Imana yabahaye ibyo impamba bayibahaye, nyamara Imana yabanye nabo iryo joro ryose, ariko akanya gatoya baribagiwe. Umutwe w'amagambo humura, niko Imana kubwiye ngo humura. Yemwe abategereza Uwiteka mwese mwe, nimuhumure, kuko Imana yacu iri kumwe natwe. Nimuhumure kandi nimukomere. Ibihe tugezemo, komera. Igihugu cyacu muri Afurika, mu isi yose, komera. Ibihe turimo ni abantu bose birimo, ariko iri jambo ntabwo rihawe abantu bose, rihawe barya abantu b'Uwiteka Imana. Yemwe abategereje Uwiteka mwe, yewe uri ku masengesho, yewe ufite ibyiringiro byawe ku Mana, komera, umutima wawe nuhumure. Bwana sifiwe. Mose abwira Abisirayeli ati, nubwo mufite imitima iri aggressive, nubwo mufite ubukana kubera ibyo murimo kureba, ngo ariko nimutuze, nimuceceke. Ibiriya murimo kureba ntabwo muzabibona ukundi, biri burangirane n'uyu munsi. Nawe ndakubwira ngo wowe utegereje Uwiteka Imana, wenda ni corona, ni nyuma ya corona hari ibindi bikugoye, ariko wowe utegereje Uwiteka Imana, wowe uri ku masengesho ufite isezerano, wowe wizera Imana ko aricyo yakora muri ibi, wowe wizera Imana ko Imana atabara itorero ryayo, komera. Simvuga byinshi, komera. N'umutima wawe nuhumure mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Imana ibwira Mose ati, Mose, rekeraho gusenga, aho igihe kigeze ni igihe cyo gukora. Exode 14 verset 15. Ibwira Mose ngo Mose, urimo urantabariza iki? Urimo urataka kubera iki? Bwira Abisirayeli ngo bakomeze urugendo rwabo. Ndabwira rero mwene data, warasenze, warizeye, warategereje, yego Imana arabyumvishije, we kuko umutima ahubwo komeza. Igihe kirageze cyo komeza urugendo rwacu mu izina rya Yesu. Nubwo imbere yacu hasa naho hari amazi, nubwo imbere yacu hasa naho hari barriere utashobora kurenga, ariko Imana iti komeza urugendo rwawe. Tera intambwe mu buryo bwo kwizera, gira icyo ukora mu buryo bwo kwizera, men in action, gira icyo ukora, kuko Imana yavuze ngo rekera kumuroga, rekera gutabaza, komeza urugendo. Muri wowe gira kwizera, muri wowe shikama, muri wowe ambara imbaraga, muri wowe komeza urugendo rwawe. Imana iraje ivuze ngo komera, komera, kuko umutima komera. Hari igihe cyo gusenga, hari igihe cyo kwizera, hari igihe cyo gukora. Twarasenze, twarizeye, kora. Ni igihe ahubwo cyo gutanga ituro ry'ishimwe, kuko Imana yavuze ngo numvisha gusenga kwawe. Biriya bintu urimo kureba ntabwo uzongera kubibona ukundi, ahubwo tera intambwe, komeza urugendo rwawe. Mwene data, irya sezerano uhawe, komeza urugendo. Mwene data, rya jambo wabwiwe, komera. Yemwe abategereza Uwiteka Imana mwe, nimukomere, kandi imitima yanyu ye gukuka umutima, ahubwo nihumure. Iyi message ya none ni message y'ihumure, ni message yo gukomera, ni message yo kubwira umutima wawe, umutima komera mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Yesu ashimwe cyane. Tugiye muri Matayo 14 umurongo wa 27. Iyi ni inkuru ya Yesu ari kumwe n'abigishwa be kwitangira imbere. Yesu abwira abigishwa ngo nimutsuke mu bwato mugende. Yigizayo abantu bose bari bashungereye,
abwira abigishwa ngo bajye mu mato bagende hakurya. Yesu azamuka ku musozi agiye gusenga, nimugende turahura ngiye gusenga kandi abantu bashungere nibigireyo musigare muri mwenyine kuko Imana ishaka gukora. Yesu ari ku musozi arasenga ngo ijoro ryose, bugiye guca araza hejuru y'amazi azasanze abigishwa be. Ngo ariko akiri mu nzira hejuru y'amazi ari maza, abigishwa bahura n'umuraba ukomeye cyane. Yesu araza bagira ubwoba bw'umuraba. Yesu ageze mu mazi mu rukerera ngo baramubona, bamubonye bagira ubwoba nano gukira ni ikizimu ni igihindi. Yesu aba mwitinya ni njyewe. Nawe mwere data, wowe uri mu rugendo rusatira Yesu, uri mu rugendo rwo kwizera, witinya ni Yesu uje gutabara. Urumva imirindi y'ubutabazi ntabwo ari amadayimoni, ni Yesu. Urumva inkuru zigusanganira ntabwo ari amadayimoni, ni Yesu. Ibikugoye humura, ibiguteye ubwoba humura, ubwo wavuye mu rusaku, ubwo wavuye mu gikundi cy'abantu, ubwo wagiye ubwo kwese ngo ngo genda wambuke hakurya uri buze gura na Yesu, humura ni Yesu. Aravuze ngo nimuhumure ni jewe, ntabwo ari ibihindi, ntabwo ari amadayimoni. Mwene data, igihe cy'amadayimoni twagitaye, igihe cyo kuka umutima twagitaye, tuje guhura na Yesu. Azanye ubushobozi, azanye ibitangaza. Yewe utegereje Yesu, humura. Wari utegereje Yesu agiye ku musozi gusenga, araje gusanga wigira ubwo aravuze ngo humura. Bamubonye Petero ngo ariko si ese niki cyanyizeza ko ari wowe, ngahubwira nanjye gusangane Yesu mu ngwino. Petero atari ntabwo ku mazi asanganira Yesu. Haleluya. Uyu mwanya aya masaha hari Yesu uje kugana kandi aravuze ngo gushidikanya kwawe kurangire, tera intambwe umusange. Kwizera kwawe tera intambwe umusange. Ibyo wasabye tera intambwe umusange. Ibyo wizeye tera intambwe umusange. Humura wowe utegereje Uwiteka we, humura komera. Winyeganyezwa ntacyo cyose, komera ni Yesu uje akugana. Petero agenda hejuru y'amazi ariko umuntu Petero arashidikanya. Abonye umuraba, abonye amazi arimo gutingisika, arimo amazi umuraba urimo guhuha. Petero kameme agira ubwoba, agize ubwoba aribira. Mwere data, kuba Petero yaribiye, kuba nawe waruye n'akabazo kubera gushidikanya gatoya, si uko wakoze icyaha gikomeye cyane, si uko waguye mu mutego wa Satani cyane. Uri umuntu bibaho, ariko nanone uracyafite opportunité, uracyafite chance yo gutabaza Yesu. Yesu ngo nimuntabaze nanjye ndabatabara. Petero amango Yesu ntabara, Yesu arabura akaboko aramutabara. Mfana muri amazi yatagiye kumurengera. Nawe wotegera Uwiteka Imana, waruteye intambwe uzi ngo ujye gutabarwa, waruteye intambwe uzi ngo bicemo neza, nubwo warutangiye kwibira humura. Yesu arambuye akaboko aragufashe akuvanye muri ayo mazi, ngwino umusange. Petero arongera asanga Yesu. Nawe mwere data, ntabwo byacitse, no, iyi encore une opportunité. Haracyari amahirwe ya Yesu kongera kugutabara. Ararambuye akaboko ngo agutabare mu izina rya Yesu. Humura rero, yewe utegereje Uwiteka Imana, humura, komera, shikama, umutima wawe ntuhungabane, umutima wawe ntukuke mu izina rya Yesu. Humura, Imana ibahe umugisha, Imana ibagire neza. Wowe utegereje Uwiteka Imana, winyeganyega, wikuka umutima, humura mu izina rya Yesu. Reka dusenga Imana. Urakoze Mwami ko duhumurije, urakoze Mwami ko wamenye ko tugutegereje. Reka rero gutabarwa kwawe kutugereho, ibitangaza byawe bize, ubuntu bwawe bugere kuri buri muntu wese Mwami. Wumvishije ijambo Mwami, rimuzahure, rimwongere izindi imbaraga, yongera akomere, yongere Mwami agubwe neza ku bwawe. Data, komeza ubwoko bwawe, humuriza ubwoko bwawe, ishimwe ribe ryawe mu izina rya Yesu. Amen.